Abanyeshuri biga mu ishuri ryisumbuye biyemeje kubana karamata. Uno hari n'umwarimu wambwiye ko abigisha n'ejo barize. Nk'uyu munyeshuri w'umukobwa yaza gushakwa na mwarimu umwigisha. Ubu ushobora gusanga bapima batubushake ntibwuzuye. Bagiye mu murenge se mwarimu yajya mu maboko ataraye. Dosiye yaregeye urukiko. Aho yatukaga uwatanze ubuhamya ku byaha ndetse anamutera ubwoba. Se hari uwundi atari wawe. Imwe mu mirenge yafashe icyemezo cyo kubuza abacuruzi gutanga inzoga mbere ya saa sita. Hakumenya gahunda yatunyweresi ariyo guca ingufu ubucuruzi bw'inzoga. Inzoga ziri gupfa iki n'abayobozi? Bamwe mu bayobozi. Ni abahe batari mu ntero yatunyweresi? Njye namumenya. Ese ubucuruzi bw'akabari bugomba gukora amasaha runaka bugasoreshwa amasaha yose? Ni amabwiriza ntatinya kwita nkene kugira ngo bigaragaze neza. Dushobora kuba twebwe turi kubyivurugutamo tutazi ibiri kubera inyuma y'amarido. Rwanda Reveni yo yakabaye ibirimo. Ariko kubera ko ishobora kubivuga uti sinzabura umusoro kwa kanaka nubwo azacuruza amasaha atatu. Ntacyo biyibwiye. Hahanzwe imirimo abantu bakagira ibyo bahugiramo amasaha yo kunywa bakayabura. Ubwo rero baravuga ati ikiboshya ni abacuruza. Nzajya kugura ikaze nyitereke iwanjye. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkanguramyakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy ihashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rwahahoze gare ya Kacyiru. Bahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungurisha ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0788 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Ngira ngo wabonye inkuru y'abanyeshuri biyemeje kurushinga. Yakumva ari inyuma, ntibabujuje imyaka. Abanyeshuri bagize gutya bataravoka zibashyanye ku munsi utari uw'isoko. Bati mwogacwa mwe. Oya ariko kubite bitabyanye. Bitse gato. Urahakana ko bazitaze inki avoka none se gushya ku munsi utari w'isoko ushatse kuvuga ni gute bahiye kuzahiye nyine ku munsi utari uwo bari batuze reka nkubaze bati mwihute nyabureka mushaka bazirya bikoza ku murenge uretse gato tuzirye noneho zejejwe abantu bemerewe gushaka mu Rwanda ni bantu ki nabo ni abanyeshuri reka twavugaga nyine ni bande bemerewe gushaka mu Rwanda uko amategeko ni abantu bageze ku myaka 21 kuzamura bari barayifite arayifite nta kibazo kobwa yigezemo umuhungu yayirengejeho ibyo nta n'icyo binjye bitwaye nta cyo bitwaye ibyo ngibyo rwose inyanza uno hari n'umwarimu wambwiye ko abigisha bazi n'ejo barize ngiye mbari n'inyuma kugira ngo nanabikore Ejo barize. Baricara na se noneho. Ntabwo mbizi niba bicarana niba banigara ntabwo mbizi n'ibishuri. Abanyeshuri biga mu ishuri ryisumbuye biyemeje kubana karamata. Ni inkuru ndi kubona yacicikanye ahantu hatandukanye abanyeshuri biga mu ishuri rya GS Groupe Scolaire Rwabicuma muri Nyanza. Ndahazi mu karere ka Nyanza biyemeje kubana akaramata kandi amasomo yabo bagakomeza nta nkomyi kabisa. Imiryango inshuti baje gushyigikira isezerano rya Jean Claude Uwihanganye w'imyaka 24 na Jeannette Uwimana w'imyaka 21 aho bari gusezeranira mu murenge wa Rwabicuma mu karere ka Nyanza. Uyu mugabo rero n'uyu mugore bigana mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye ku rwunge rw'amashuri nyine rwa Rwabicuma aho biga mu ishami ry'amateka icungamutungo n'ubumenyi bw'isi. Biga hege kiza nuko harimo icungamutungo bazafasha gutuma oya abantu bazi n'ubwenge hari ukuntu reguleye ukareba ubundi wa mugane wa ngaho bavuze bati ibyacu ntitubyita muri skorere hari umuntu yigeze kumbwira ati ariko asa nk'uncira akagani arambwira ati wanga kurya umwembe ngo ni mubisi abakowe ngo bakawurisha umunyu. gutyo ko bivuze abaje kumushyigikira avuze ati aba bana bari bamaze iminsi mu munyenga w'urukundo yaba umazemo iminsi
ngishuti yabo yitwa ihanganye yatashye ibibirori yabwiye ikinyamakuru Museke ko aba bombi bazakomeza kwigana mu ishuri nkuko byari bimeze ataba abanyeshuri imiryango yombi yarabyemeye gusa n'ibisanzwe oya ikibazo nge cyajemo nabonye n'abantu batangariye nkuko ari abanyeshuri nyine na ubu ntureba mwe umunyeshuri w'umukobwa yaza gushakwa na mwarimu mwigisha nubwo afite imyaka y'ubukuru abari mu maboko ataraye kandi bose bafite imyaka y'ubukuru ariko bagiye mu murenge se mwarimu yaje mu maboko ataraye baburetse none se nta banyeshuri uzi muri secondaire ubushobora gusanga bapima batushake ntibwuzuye nuko yamuteye inda kira gipimo abose bari wenda barimo baratazi zari ziye n'amakuru kura ku muhanda ndo akansome hano mugika ngo amakuru Museke wamenye nuko uyu mugabo uyanganye yiyemeje gushinga urugo ukiri mu mashuri yisumbuye yarasanze kuri imirimo gutwika ngo ikindi nuko bigaragara umukobwa aratwite yatewe inda abaturiye hariya bemeza ko yiyemeje kubana karamata bakazatura mu kagari ka Mubuga murenge wa Rwabicumu mu karere ka Nyanza ngo biteganyijwe ko bazaba mu nzu zo kwa ziwabo w'umugabo ngo kandi abatashye ubukwe bavuze ko batunguwe n'uko abanyeshuri beje kubana bakanakomeza kwiga ako gakakari hehera oya ko gutwita se nakumvisha bakavuze wakumvise ariko rero nimbyewe umuntu niba yujuje imyaka y'ubukure abantu bakabiyemeje kubana nyine ku baturage byabatunguwe kuko wenda kwa kundi basanze babona abana mu gitondo babyuka bajya ku ishuri uriya hari ukuntu ababyeyi bazi kureba kure amaze umunsi babona umukobwa yikaraga atya agenda atakuriya mukobwa ahetse gato bamureba akabaca mu maso shayo mvugo wayigoroye yikaraga atyo wenda hanyura yego nta nyine buriya ingendo z'abana abantu bakuze bazita ngo ngabagenda yikaraga kubera ko aba babona abagenda mu ngendo zisimbagurika nk'izitunyana nyine atagenda yikaraga kuntu agenda yikaraga ntago byari ibyo gusa atari ikintu kizavamo babonye rero ko byagaragaye ziri gushya uza muri rusuko rero twanyuzemo zitabya gusarura ahubwo uwiteka abaha umugisha ahubwo Imana yakinze ibikarito ku maso abahungu ba kera ntacyo babaga bazi bavuga ngo guhara uturere najyaga mbona za Nyabihu na za Nyabiwati ngo za Gatsibo ngo 77 ngo bamaze guterwa inda ngo mu mezi atatu ntarike yego abakira bari ku muvuduko nk'uwo bari hubu ariko sinzi ukuntu njya mbibona ibintu bigendanye no guterwa inda kwaba ngavu n'ibiki usigaye mbibona wajya mu birimo n'imihigo nkunda kubona bisa nk'aho byiganje mu turere dukunze kugaragaramo mvuge reka nguhe ngo ubukonje se ubwo ibyo bintu urumva byaza bite uko njyamo niyo ugeze igicumbi niyo tubona ko igihugu gifite urubyaro rwinshi igicumbi ariko hakiri ya nkambi bayitaga gihembe byaragaragaraga cyane ubungubu se nkeka ko usubiyeho byakongera kubibona nkuko byari bimeze iyo nkambi gihembe byakunda hari ahantu nagiye igicumbi rimwe tugiye mu munsi w'ibintu by'ubuzima nka 70% by'abari aho bari munsi y'imyaka 15 babyaye oya babana abana batoya uhita ubona ukavuga ati abantu barahagara byaragamwe rero ariko sinzi impamvu ariko bigakurikira n'ubushakashatsi bwa RBC bwerekanye ko icyorezo cya sida kiganje mu burasirazuba sibyo Nyagatare Gatsibo Kayonza Ngoma Kirehe na Bugesera agace gatoya kako kandi kajya kuri za sake hirya gutyo kavuga nti se byaba bigendanye n'izuba se ryacanye muri iyi minsi muri utwo duce bituruka ku aharini njye mbona bituruka abari mu cyiciro cyo guterwa izo nda wenda niba harimo nabiga iyo bavuye kwiga nta kindi bakora nyine bajya gusura aho ngaho ntacyo bakora icyo kutagira icyo bakora mu biruhuko ubu ntureba abantu benshi bari mu kazi badafite icyo bakora abari muri reproductive age nka 30% byabo baba barabyaye rero niyo mpamvu mu nkambi abana baba bavuka cya umusubirizo
on a daily basis. Uko umuntu arushaho kubura icyahugiraho niko haba hari umuntu urushaho kugira icyamuhugiraho. Icyo naracyibonye n'ubuzima busanzwe. Umuntu ashobora kuza akagusanga mu bibazo wihugiyeho akaguporofita. Umuntu ashobora kuza agasanga ntacyo uri gukora agashaka icyo gukoresha, ariko iyo asanze uhuze wibereye mu byawe umwanya umubonere wari muke. Uzarebe baravuga ngo uwashyizeho amabwiriza mu gihugu hafi ya hose turi bubisome nabyo. Amabwiriza ariko ndanabonye inzoga ziracuruzwa guhera saa cyenda, byafashe umuzi n'i Kigali byaje rero guhera saa cyenda kugeza saa tatu z'ijoro. Wenda turabisanga he saa tatu z'ijoro? Nyuma ya saa tatu utubari tugomba gufungira mu mabwiriza. Kuki narakubwira amabwiriza hanaruta amategeko? Ubwo saa saba za kereya ziriyereka n'iz'aba VIP. Oya genda nuko ibyo bicyo kintu rero byaba birimo twa tubari tuba turi muri bumwe tutari mu giturage. Ubu ikibazo dufite ni iki? Inzoga cyane byaragaragajwe. Ninde wabigaragaje? Ereka abantu bari kunywa ibintu by'ibiyo gutamenya. Banywe United Gin bakanywa American nyine kuva mu byaha niko kujijuka ntibarabimenye. Hari inzoga unywa, wenda turabigira, hari inzoga unywa ugakora imirimo yawe ukaba mu buzima busanzwe ukirinda kunywa nyinshi. Turabigira umbwira ayo mabwiriza. Ariko aba bana ngewe b'Inyanza, n'abana b'Inyanza ngenda bashyigikiye kibazo gusa bazambuga zanshakira amakuru niba barara kuri kirane. Ubwo barabayirara kura mugenda urumva ko baracyara rero uwo atwite akoreye iyo nda rero sinzi uko uno musigaye mupimishije ijisho abone ni nama kuri sari kumuhanda jya mu mafoto nahereje narayirebye cyo nakubwiraga. Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai, kuri ubu biroroshye cyane. Gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu ni uko wishyura 50% nka avance, andi 50% asigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone. Reka twoye kugira mu bikundaniye, ariko maze utareba nta nubwo kabakaba si ikimenyetso cy'urukundo. None se ari wabirwanyije se? Oya, hari abantu babirwanyije ngo ubwo niyo mpamvu bakundanye kandi bagiye kwiryamira ko yose ngo ubwo niyo mpamvu ngo byagenze gutya na gutya ngo icyabatangaje ni ukubona abana birirwaga bigendanira. Ariko ntabwo ari abana bo, ni abana mu kubera yuko bakiri mu nshingano zo kurerwa. Niko uretse nkwereke niko wakundi niba ni abana kubivuga nyine niko wakundi papa wanjye nyita umwana. Yes. Gutyo oya, n'abaturanye bavuga ati aba bana bo kwa runaka barashakanye. Ariko naye mubwiye nti gusa nyine ikibitandukanya ni uko bavuga ati ba bana ariko bujuje imyaka yo kubana. Narababwiye ati ngiye ntuzongiye kunyita umwana ariko ngiye buriya isoso ndagirana. Yabwiye ati mwana wa rwose, ndabwiye nti cwe ndajirande abantu turakuzega. Akorera yinda ntayo ndimo mbona ariko se urashaka iki? Ariko rero umuvandimwe ari na seriye. Ari seriye cyane. Reka tujye mu ngingo yacu. Umunyamakuru Nkundi Neza ni Jean Paul, dosiye yaregewe urukiko. Yafashwe nyuma ya Theo. Yafashwe hashize iminsi uyu munsi ni wa 16. Bari bafunganywe muri kasho. Uyu munsi ni wa 16. Yego, bari bafunganywe muri kasho. Umwe aza mu rukiko ariko undi bye byari bikigwaho. Ubushinjacyaha bwatangaje ko dosiye iregwamo umunyamakuru wigenga Nkundi Neza Jean Paul. Ubwo wigenga abantu bagiye babibona ku ikarita aho handitseho freelancer, ukurikiranyweho gutukana mu ruhame, guhohotera uwatanze amakuru ku byaha, gukoresha ibikangisho n'icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha. Dosiye yaragira urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge. Ibi byaha byose bivuga ko yabikoze mu bihe bitandukanye yifashishije umurongo w'urubuga rwa YouTube, aho yatukaga uwatanze ubuhamya ku byaha ndetse anamutera ubwoba. Se hari uwundi atari wawe? Komeza. Kuri cya kiganiro yakoze kuri yego. Ubushinjacyaha bwashyikirije dosiye urwego rw'ubugenzacyaha, rwabishyikirije ku itariki 26 kwakira. Ubugenzacyaha bwashyikirije ubushinjacyaha.
bwashyikirijwe iyi dosiye wundi hano mu nyamakuru urumva aho ngaho yabishyize muri indirect kwiturebe n'ubundi kuko agomba kwandika mu nyandiko yoroheje umushinjacyaha nabwo bwahise rero butangira gusuzuma dosiye no kureba niba koko yaregera urukiko cyangwa babitesha agaciro kuri wa mbere ku itariki 30 ngo nibwo ubushinjacyaha rero bwatangaje ko bwaregeye dosiye yankundi neza nyine urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge nabwo utegereje guhabwa itariki yo kuburaniraho urukiko narwo ntirubanza rukareba ni kuko ifite ishingiro urukiko sinabwo mbizi ibyo ngibyo nabibazamo yego muri iyi dosiye ariko kandi regwamo ba nyiri chaîne ya YouTube babiri bo inkundi neza nyine yabaga akorera atambutsaho ibiganiro bye harimo kandi nabo bayoboraga bita ndi kubwa imana Eric nyiri 3D TV plus na irasubiza jire ufite Jalas TV nabo bakurikiranyeho ubufatanya cyaha harije umufatanya cyaha ahantu nk'umunya cyaha hafa kamubwire bahanwe ibintu byo mu nkiko rwose nta makuru mba mbifiteho itegeko rige nako uwa hamijwe n'urukiko cyacyo guhohotera uwatanze amakuru ahanishwe igifungo kitare munsi y'imyaka 3 bya bintu ko bikaze ariko kitarenze imyaka 5 ni hazaba itari munsi ya miliyoni 1 ariko itarenze amafaranga y'u Rwanda miliyoni 2 itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga ryo rigena ko uhamijwe n'urukiko icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha ahanishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 ni hazaba nk'uko byaye ni miliyoni 1 kugeza kuri 2 ibihano ni bimwe icyaha cyo gutukanira mu ruhame rero cyo gihanishwe igifungo kitari munsi y'iminsi 15 byumweru 2 ariko kitarenze amezi 2 ni hazaba itari munsi y'ibihumbi 100 ariko itarenze ibihumbi 200 kurundi ruhande ariko icyaha cyo gukoresha ibikangisho nacyo akurikiranyeho ugihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka 1 ariko kitarenze imyaka 2 ntihazaho amafaranga y'u Rwanda 300 ariko atarenze 500 ibi byose nibitegereje nkundi neza igihe byamufata reka twizere ko nkundi neza Jean Paul rero yataye muri yombi ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10 nyuma yo kwitaba urwego rwa RIBU rumuhamagaje bivuze ko amaze iminsi 15 afunze uyu ni wa 16 akunda gaterime yakoresha gati hapo natinye hari aho ntago yatinye niya bakubwira ko uzirinde ngenda gukora reaction ko ngenda iyo ndagora urubanza rwa Prince Kid ni rwari kuzira abantu batagira ngo wena n'urundi rubanza aho yavuze cyane kuri Miss Jolly ndetse nawe muri icyo kiganiro asoza avuga ati hano nindamuka ndangije uru rubanza amahoro ndi kumwe n'umuryango wanjye nzashima Imana nakubwiye ako kana soza gashya kankubwira ikintu kimwe buriya mu kuvuga amagambo yarafite ubukana mwe bati eh kakaze wenda ubukana rega biterwa n'ubyumva cyangwa se n'ukuntu ubupima kankubwira njye iyo nzi ko narakaye bitanjya kuryama kuko mu buzima umunsi uguzakoreshwa n'uburakari kuzashwanyaguza byinshi nyine niyo mpamvu nkubwira ko iyo narakaye njye mitanjya kuryama kuko ndiyizi nzi ukuntu ndakara narakaye nirinda gukomeza kuvugana n'uwo ndakaje njye iyo narakaye mitanjya kuryama kuko ndabizi umunsi w'ejo mba nabaye mutagatifu mba nakubabariye mba nzi ukuntu njye ndakara nubwo ntakubabariye ariko tuba twabanye mu mahoro mba nzi ukuntu njye ndakara mu buzima bwanjye busanzwe n'abantu b'inshuti zanjye barabizi ukuntu ndakara ntabwo ari neza niyo mpamvu mitanjya kuryama eh kare dumbi ya hari kunda kazwa nakambo gatoya cyane tani tujya kuryama kantu gato ni kakakurakaza eh kahangu kabwa kunda izuba ntibikana kuri na bibiliya bivuga izuba bibiliya yigumanye gatoya umuntu na Qur'an iravivuga ntabyivuga iravivuga ibivugira he byinshi bivuga kuyihe sura Qur'an yafashemo kopi hayi icyo twakibura naho bukarinda bwira gato 2022 nakubwiye kumvuka ko zatari bibiliya yanditswe ryari nakubwiye ko mvuka tuve mu by'amadini nakubwiye ko mvuka za tariki ushaho tugatatu nibyo ngibi tuvuka kwa nero gatatu naho nyine eh ubwo niho mvuka nta kibazo reka twigire kuri ya nkuru mfite aho byinshi byo kuvuga yego y'amasaha izamure ntacyo iyi nkuru rero ukuntu iteye ha ngo haru ariko icyo nabonye cyo niba ari muri turi duce nabonye bavuga atari muri Kigali yose ntacyo byabitwaye yego hari ahantu nyura i Kigali mu gitondo
gasanga rwabize ugasanga umuntu yanyweye yanyoye mu gitondo saa 12 uje ku kazi kavuga tu uyu muntu yazinyoreye barazi bazabarayemo zitindarane kusanga afite nakandi muntu ki kabara kabwa kwimwakuza ngo niko bavuga yego bavuga ko ngo kabara ko kwimwakuza urukundo usanga biri nabyo yego inkuru iragira iti Kigali gucuruza inzoga mu gitondo byabaye ikizira bakivuga ahanga ha mutwe wayo yego reka tuze tugire icyo tuyivuga yanditswe n'umunyamakuru kuko abakunda kumubona yandika abacuruza kabari it's a business registered one iranditse bapaya amataxe bishyura imisoro itari na miki yego iri mu yihemba abakozi ba leta iri mu ikozi zindi fonctions maze igihugu nkuko n'indi yose nayo yinjiza imwe mu mirenge itandukanye ngo ndabona kwitabi handitseho ko ryica sindabona ubukangurambaga bwo kurirwanya no kurica bwahagurutse ngo bavuge bati aho turi bubone itabi kuri nkwera mu ruhame mu bantu benshi nyaka ko bitemewe nubwo abantu bari nubwo abantu babikora ufashe iji runaka ukanditseho ngo iji irica ndese ubundi ko yajya ku isoko ko ntazinywa itarasohoka mu ruganda yajya ku isoko tawe no subundi yajya ku isoko yajya gukora iki se kandi ribwica itabi ko ryanditseho ko ryica ko rijya ku isoko rirasora iji ntiyo ntiyasora ni isora duki oya bakayiciye imisoro bashaka bavuga ko yica se cyabatse nk'isomero ubucuruzi bwajemo politiki no kubigenda nitse nisomera inkuru imwe mu mirenge itandukanye mu mujyi wa Kigali ikunze kugaragaramo ubusinzi bukabije yashyizeho amabwiriza akumira n'imirenge yishyizeho yashyizeho amabwiriza yego kugaragaramo ubusinzi bukabije ubwo se bahetse gato iyo Kigali badasinda ngibi bahetse gato ahantu hose ntabwo basinda kimwe ibi byemezo byafashwe nyuma yuko byagiye bigaragara ko harimo umwe mu baturage batita musinzi w'inyaruta batitabiraga imirimo ahubwo bakirirwa binywera inzoga mu tubari musinzi w'inyaruta imwe mu mirenge yafashe icyemezo cyo kubuza abacuruzi gutanga inzoga mbere ya saa sita ndetse n'ahantu yihanukiriye barenga kuri aya mabwiriza yiganjemo yo mu karere ka Nyarugenge Nyakabanda Kimisagara Mageragere n'umurenge wa Kigali Mageragere se buriye umuntu ari mu bihuru aheje ku Mageragere ndetse ubutamwe ni nyine se mbona ari mu bihuru se wewe wirebera ha wirebera kuri ha handi hakurya za mu butamwe butamwe komeza uzamuke gutyo urumva buraru uzinzi ukabije birashoboka bitewe n'abahagenda umucuruzi rero ngo uguye gituma curuza kurusha za bumbogo na birembo biterwa rega biterwa na buri karere ukuntu ugafata imyanzuro yako urumva umucuruzi uguye gituma ngacuruza inzoga ku manywa acibaga amande y'amafaranga ari hejuru y'ibihumbi ijana se n'izihe nzoga iyitwa inzoga yari yose akabara ko ariko kose ndetse aya manda akaba atavugwaho rumwe n'abacuruzi kuko ngo hari n'abacibwa ari munsi yayo ku buryo benshi bibaza igikurikizwa abacuruzi rero babwiye igitangazamakuru ko aya mabwiriza yabagezeho ingaruka zikomeye kubera ko bari gukorera mu gihombo gusa kanze nkomeze ndabona hakumenya gahunda yatunyweresi ari yo guca ingufu utubari bahetse gato ari yo guca ingufu ubucuruzi bw'inzoga ubwo rero ahinganda zenge dusembuye zaba zaramenye iki wateye reka nanye nkubwire rero ngo nazo zituruka inyuma zikora indi reverse ibyemezo rero ngo byafashwe nyuma yuko mu mujyi wa Kigali ngo ubu nta duka butiki ryemerewe kunywererwamo inzoga nubwo amwe mu bacuruzi batubahiriza amabwiriza kunywera inzoga muri butiki ubundi n'abandi bacuruza takataka yego ibishyimbo imyumbati inzoga amasabune mbese bya bintu byose bibanze inzoga zinywererwa mu tubari iwende ryo neye hano mu ngo kuko ntabwo nza niba n'inzoga ngewe ntabwo nzajya kugura icupa ryanjye ngo ndigure muri butiki uzu nkurikire ngo ngiye kuri nywera mu rugo rimbusa oya baranga kuri nywera muri butiki nta kibazo ibyo wenda ese kuri nywera muri butiki warwanira muri butiki icyo wangamo ni iki si nanye nyine nta iyo logique sindabasha kuyumva gahunda yatunyweresi ni ukwanga ko abari bunywa inzoga baba benshi none se ubundi kwanga ko abanywa inzoga baba benshi inzoga ba produce inzoga nke zo kugira ngo aho kujya nyine ubundi ushaka kurimbura urwiri bigenzo urarubagara uyo urimbura uraharura
Ujya mu mizi umanuka hasi mu butaka muri Samuelito cyane no muri 50. U Rwanda ushobora gusanga mu karukura mu Rwanda izina ryarwo. Ni Republique du Rwanda. Eh. Sibyo? Yego. Ntabwo ari Republique Christianisme, ntabwo ari Republique Islamique. Sibyo? Ntambwe na Republique ryangombe du Rwanda. Sibyo? Nta dini tugenderaho. Yego. Ni buryo ingurube uyiryo uri umukirisi turabyemerewe. Utari umusiramu abantu babiriri imbwa bari kugendwaho biranuko birasobanuka nta tegeko rihari bibabuza nta tegeko ribuza umuntu kurya imbwa ariko abantu bari kwirira imbwa abandi bakabafunga abandi bakabagirira nabi ntago nzindi hari umuntu wari imbwa gafase ese koko imbwa mu Rwanda ntiribwa mu muco none se turi igihugu turi umuco wacu ni uwe umuco nyine werekana kimbwe imbwa inzoka bitaribwa ariko bitavuze ko hari abazirya minu bumwe se kariyo baragije umuco yari bwashye hanze urutonde rw'ibigomba kuribwa mu Rwanda kubera umuco ubwo wantegeka ibyo wonjya noneho none se nyina byirira ibindi ko bavuga ngo mu muco wacu niturya ni dukirira hanze urutonde rw'ibigomba kuribwa kubera umuco aho ngaho wenda niho hari ikibazo imbwa wenda izo mbwa yazibonye ate icyo nacyo ni ikindi kibazo kuyibona zo nk'uko wabona ihene wenda sirururwa nta kibazo yego twikomereze tudahera muri izo nyama tudahera no mu nyama z'imbwa tujye muga nubwo dushobora kuba twarana ziriyo datwe nta kibazo byashoboka ibintu bishobora kuba narayiriye byashoboka ndibaza intambara yayo niba hari ngo nabonye ari umunyamakuru wanditse ngo mu biryo ngo bo mu biryo gunyamirambo ngo bari ku cyoba cyinshi ngo kubenga ku maburushete nkavuga nize niba kera kose barabiriye batabizi babaye iki babaye iki sasa katwivu twigumire kuri icyo ngicyo nakubwira sishijikarije abantu kubirya uyo niba utabirya ntabirya ubirya barebe niba amategeko abibuza nta tegeko rihana kurya imbwa itegeko ribereho kugena ikitagomba gukorwa n'ikigomba gukorwa nshobora kutayirya kubera imyemerere cyangwa n'ukuntu nyibona nkuko n'ingurube hari abatayirya bitewe n'imyemerere yabo yes hari uwo basanga yibaga bakavuga ati mu myemerere yacu niturya imbwa bigenda birirwa muhati inkoni ku murenge cyangwa hehe urumva ibintu Harabantu bitwaza umuco bagakuririza umuco ariko nabonye ari umuco usanga meye ngiye ndimo ndajya kuri paraje yacu ni harahirya meye agashyiraho ibwirizwa ngo nta mukobwa uzongera kuza kuri no beach ya Kivu ngo yambaye mini kubera ko nyine warayireba yakibuka ko ateze cya ADPR akumva ko niyo nabona bikini hari abantu karibube kabaye agashyiraho ibwirizo ngo bambara batya ku mazi yacu hari abantu hari nk'amwe mu mashuri ya international mpita mbihuza ukavuga bati abanyarwanda nta mwana wemerewe gushyiraho imisatsi ya misatsi itendera ku bahungu ya plante ku bahungu by'ibirasta gutyo ariko abanyamahanga barabyemerewe ndakakuroga nanjye nabishyiraho nkareba gusa kandi akanyenza akabohera Madrid nkajyana muri primaire ndebe ko babyakira ndee ngahuzagerageze bazakirukana atanagezeyo hagati toka kuraho urumva kunywa inzoga sibyo inzoga ziri gupfa iki n'abayobozi bamwe mu bayobozi nabahe batari mu ntero yatunywerese umuyobozi wasigaye muri iyo ntero ninde nge ndavuga abayobozi umuyobozi wasigaye inyuma muri tunywerese ninde ntabwo nge namumenye nuhe none sabantu ibyo mvuga byose ndabikora haraba bivuga ariko batabikora ntabwo nahamya ko ijana ku ijana babikora okay urumva ariko kamubwire niba umucuruzi tunyweresi igaba kunyweresi ariko kunyweresi Sabe Dr. Sabe yarabisobanuye nuko avuga ati byanze mwakamwe turaseka ese koko abanyarwanda turi ku rwego rwaho tudashobora kwimenyera igipimo cy'ibyo dukeneye mu mibiri hari abasore pe ngende nk'ubugira umuntu ngibi mbibona nk'ahari nko kurera sosiyete bajeyi wagaraguritse igihugu kizashyira amabwiriza kigeraho naho gishyira amabwiriza ngo nusanga abantu bari gukina kazungu niwe beshye ugashyiramo bari buhanwe kuruta wowe wowe uri igitambambuga yewe nanjye nshuruza akabari wenda nubwo ntabikora ukaza ukambwira ati ndashaka inzoga nayikwimira iki nzi ko reveni ku kwezi zaza ikansoresha nyiri inzu ndi bumwishyure ese ubucuruzi bw'akabari bugomba gukora amasaha runaka bugasoreshwa amasaha yose okay urakoze cyane kuri iyo ngingo
ugongo ugo reveni izarebu kuhunu sibijo izajisoresha miyama saba koze irebu kuhunu hibibara wabagia timokore historike ya masaba mga koze no neho nimi wala kujenda uche na tuzatua soresha anga kwa nuhundu tuba na uretu mchana kari hoba azamu ya siji pimo chayo bafu ya kuriga tanu kujana wajira kumi ya mutatu na uretu wenda mchana niho hari ya Trump ya fuga ngo ndasu wizatini uretu mchana kukibja ibiri kuba bitego uhundu uretu mchana ikigari haraka baraba bana gafungura mbere ya saa 6 pi ubushobora kugenda nyine bari babakora amasuku ubushobora kuba wagenda kwabwira turi mu nyokereza inkoko n'urugero bakabayotse kimwe nuko nababwira uti oya kimwe nuko nababwira uti ni mu micupa mbe nice hano ninywere ibere mu byanjye yego babari guko ndumva batananirwa kuri gu aho rero ni ikibazo hari bamwe mu bantu bashaka aho se bivuze uko bita mbihuza guhera mu kwa gatanu abantu bose abantu umuntu atuye ahantu hasa nk'agasozi kuntu mvuga ati mvuriraje ati umuntu ntanahavye ati negeka ubwo kuva gahunda yatumwereye siyasa nina iri gahunda ni nziza nyenda ye ndayishyigikiye Je nabyita yakabaye ubukangurambaga bwo kwibutsa abantu ko yakabaye kunywa akanywa ibyo ubashe kujera muri wowe kuruta uko wabwira umucuruzi ngo kubera iyi gahunda ntabwo uzongera gucuruza aya masaha hari abantu rero bitwaje hari amasaha umuntu anywa amabwiriza yabo hari amasaha umuntu anywa zikamwicara nayo anywa ntizimwica ni amabwiriza ntatinya kwita nkene bamwe bashyiraho sibyo kugira ngo abacuruzi inzoga cyangwa ikibazo n'abanywa inzoga kugira ngo bigaragaze neza ikibazo n'abacuruzi inzoga cyangwa n'abanywa inzoga ikibazo n'abazinywa ubwo rero baravuga ati ikiboshya n'abacuruzi uno gahunda ni kwikoze ikiboshya abanywa inzoga n'abazicuruza henganze duhangane n'abazicuruza uzi umuzi wure nzajya kugura ikaze nyitereke iwanjye hari umuntu ushobora kwiriza atakanyoye wenda bitewe n'uko yifite amafaranga yagomba kukanywa kandi ibi ni mu burenganzira bwe sibyo kunywa inzoga ubishaka ubyemerewe wujuje imyaka cyangwa n'amabwiriza utayarenze ngo utari butware imodoka utari bugire ute udatwite ntabwo bibaho hari ibyiciro by'abantu bitemerewe kunywa ariko umuntu mukuru agenerwa amasaha kunywa inzoga ikibazo ni kiri mu nzoga ikibazo ni uwo muntu ikibazo ni uwo mucuruje inzoga ubwo wabimbuza wenda njye nubwo ntabyemerewe kubera imyemerere sibyo ubwo yaba ari umpa amafaranga yo kuzigura ubwo ni ukuvuga ngo niba akabari kagomba gufungura saa 9 akageza saa 3 z'ijoro aho ndabivuga mu karere ka Bugesera niko bimeze sibyo sinzi n'ahandi niba ariko bimeze saa 9 z'amanywa kugeza saa 3 z'umugoroba no mu mujyi Nyamata yego akarere kose niko mbizi mabwiriza arahari ka karere kanyu sinzo umva se nyine ushobora no gusanga no mu majaruguru musanze naho biravugwa kari uko bimeze abariyo niko batubwira ubwiza ukuri noneho kara yego ko sibyo ubwo bivuze ngo umuturage utuyaho nta burenganzira afite bwo kubona ku nzoga igihe yemerewe kuva saa 3 z'ijoro kuzagenda ukageza saa 9 z'amanywa ubwo burenganzira nta buriho nashaka ibi nayandikiye mu mutarapfa biri certifiye ubwo ibyo no kwigaragaza ntakindi kandi ucuruza ayo masanura ko ariyo menshi atakoze ni yasoreshwa arayasorera kubera ku bucuruzi bwe bwitwa arabantu bafata imyanzuro uburinzo gije kuginywebwa nk'icyo bya bwenge n'ikindi ruze haruka kandi kuntu byagenda ngiye urugamba rw'inzoga rugiye kutugiye kujya mu mijisho turashiramo bote cyangwa butini ngiye kwihane n'utubare ngiye kwihakata ubwo hararo nazongera kujya tazongera kujya munzove mukari muri ako karere kanyu sinzongera kuhagaruka uzajya uza guhera saa 10 guhera saa 9 ugeze inshuti zanjye zose nziza ko nta muntu njya ngiwe mu rugo kora aho twahuriraga nkifotera gaso agakuka kanya hagati ese umuntu aramutse asuye mu gitondo cyangwa mu masaha niyo yaba ari na saa 5 naba na saa 6 ntabwo mfite uburenganzira bwo kujya kumugurira inzoga yo kunywa niba yinywa kumwakira ubwo ni ukuvuga ngo nzamubwira nti noneze tubigire duteze ubwo nyine uranywa amazi ndakunywesha amazi da atari yamvuka ntabwo nuhirwa ntabwo nshyigikiye ko abantu bageraho bakanywa bakabaza zenge oya amasa arabasa buriya rero sinzi umuntu unywa inzoga sinzi niba banywa inzoga bakora icyaha cyangwa bica amategeko abanywa inzoga bica amategeko nindi ugenda amasa yo gukora igihe rya tegeko ritaraza irihe rya rindi ry'umushahara afatizo
ugena amasaha yo gukora ni ministeri ishyiraho nyine ikavuga ngo itegeko ry'umurimo rivuga ubwo niba ndi bukora ikigoroba se cyangwa ndi bukora ijoro bityo bityo ushaka kumva ko aya masaha yo gukora uri bukora izo saha bwo mbere aho ntabona uko anwa nibyo ndi kwibaza akabyemerewe hago ndwana intambara y'inzoga ariko hari ibyo wibaza ese nyirwanyu hari ibyo wibaza ariko rwose abantu ibintu abantu bakorere babirevise abanyarwanda ntago turakura mu mutwe kugezaho tushobora kumenya ushobora kuba ubushakashatsi bwarabigaragaje wenda bwakozwe nabande ushobora gusanga buhari ntabizi bwakozwe nande minisante ijya kuzana tumwerese ushobora kuba ifite inyigo cyangwa ubushakashatsi yakoze ikabona ko abantu imyitwarire yabo yarenze igipimo cyo kwikontorora bityo bagomba kugabanyirizwa inzoga kugabanyirizwa ariko kuko kwigabanyiriza byabananiye kamubwiza ukuri rero ikintu tuza ubu hasigaje kuzajya kumva ukumva ibwiriza ngo mu kabari umuntu arahabwa inzoga ari uko atanzira nimero y'irangamuntu kandi kuri iyo nimero y'irangamuntu nta macupa arenze atatu ari bwandikweho none iryo bwiriza ubiri koranabuhanga hagize umuntu uri dizayininga akarishyira hariya akaryesitara bikabasha kuvuga ngo izi nzoga bakoze igihe ni igikesa gifungura gishyirwamo aya macupa yose ukajya ushyiramo kode y'izina agiye kunywa inzoga y'ubu bwoko ukabyandikamo kigafungura iyo nzoga ikaba ari isohoka ubwo inshuro eshatu yagera uwo muntu yaka ayo macupa iya kane bikavuga ngo access denied uziko ayo mabwiriza aya mabwiriza ari kugenda ashyirwaho muri imwe mu mirenge ngo igaragaramo ubusinzi mu mujyi wa Kigali ubusinzi basi uremera ko buhari burahari hari ahantu ubusinzi buri ku buryo ariko njye navuga ngo aho buri barebe ese umuntu asinda yisha akazi umuntu asinda ntacyo ari gukora suko icyo ngicyo nicyo bagombye kugira gituma abantu bari mu kabari muri amasaha muri kwanga aya mabwiriza bisha akazi aya mabwiriza uri kumva ari gushyirwaho gutya azatuma ahubwo ubusinzi bwiyongera kuko umuntu azazinywera nyinshi icyarimwe mu masaha make noneho zimugaragurira aho ngaho sasa azazinywa arwana n'amasaha saa cyenda ndaba amaze amacupa atatu saa kumi abiri saa kumi n'imwe mpanga amasaha aragiye ikaziye ntirashira saa tatu nyabuna mu mpe ndisome vuba ndisome nta ryanyuma ricurangure riri mu curango ibintu bizagorana ntakubeshye pe ni urugamba rubanza kugomba ibisobanuro pana kurwana by'urugamba umuntu reba bajya kuza hajya kuzana gushyirwaho amabwiriza ya guma mu rugo twarabirebaga ibintu byaje ngo umuntu abibone cyane ahubwo ati covid yandura gutya na gutya nuhura n'abantu benshi ariko buri leta ntago covid ishobora kuyiha igitekerezo cy'uburyo inzoga zinyobwa cyangwa abantu bashobora kunywa inzoga iyo badakora covid si inganda zagaragaje ko mu gihe cya covid aribwo zacuruje ku gicuruzo kirenze icyo zacuruzagaho hafi kwikuba kenshi umuhungu wambwiye ngo yanyweye inzoga ngo ataranywaho oya n'inganda zaravuze ngo nibwo twungutse amafaranga menshi kuko abantu ntacyo gukora bari bafite benshi muri bo ntacyo gukora bari bafite bityo n'umwanya wo kuzinywa wari uwuhari ko mwinshi kabisa hahanzwe imirimo abantu bakagira ibyo bahugiramo amasaha yo kunywa bakayabura ugiye kunywa akavuga uti umva reka nsomeho wenda kubera yandaye nini yananiye yayo wenda ushobora no gusanga ari agakire nk'uko nanjye mbwakira ntanywe agacyayi reka nsomeho kubera inda nini yananiye ariko ejo mfite akazi kari hariya ntakica ntashiduka nabyutse isaha zirenze iz'akazi ese ntago dushobora guhanga imirimo yahuza abantu benshi birashoboka nibyo bigoranye kuruta inzoga abantu ntibafata ibipapuro imishinga iri mu mpapuro nange mvuga ngo bayempurime kuyempurima byaba ari ibitse muri za mudasobwa za bimwe mu bigo bashyire mu bikorwa dushobora kuba twebwe turi kubyivurugutamo tutazi ibiri kubera inyuma y'amarido ariko abacuruzi bararira ntabwo turi abanyarwanda abacuruzi nabo bafite urabona ko nko muri kovide babaruye abantu bataye imirimo kubera utubare ntibabarikaga abataye imirimo kubera utubare twafunze ntibabarikaga hano naho biri guca intege biri kumanura urwego rw'umurimo minisiteri y'umurimo yakarebye ngo ubundi uru rugamba rwose turimo turwanamo cye twivurugutamo ntabwo ari twe twakabaye tubirimo rwanda reveni
iyo yakabaye ibirimo ariko kuko yakishobora kubivuga uti sinzabura umusoro kwa kanaka nubwo azacuruza amasaha atatu fine ntacyo biyibwiye niko mbona so wetu tukigendera ko numva misendwe ndanarwara ngiye ubu ngubu nje nuko nabigendagamo ntago mbizi niba naho nabikoshejemo ariko mbabarira hari umuntu nabonye bahagaritse ugamba ntago umuntu ngo wagize babana b'imyaka 15 wafashije gufarisha imyaka yabo yitwa ntarengwa Imabure bamufashe ngo yahagaritswe ngo yarushinzwe ubuzima bwa buri munsi bw'ikipe y'igihugu y'abari munsi y'imyaka 15 yahagaritswe kuzi inshingano ejo kubera ikibazo cy'abana babeshye babeshye imyaka bimwe wo mu academy abandi nawe nakubwira hari n'icyiciro kindi cyiciro cy'aba 15 yego nabo ngo byagenze bite hari ababeshye nyine imyaka bamuhagaritse mu kazi cyangwa bamufishe bamuhagaritse mu kazi ugomba kumubaza ibyo zimubaza mu kazi yahagaritswe biri mu mabwiriza bura ko igihe agaragayemo gutya bamuhagarika twizere ko bakurikije amabwiriza n'amategeko bigenga urwo rwego rw'akazi reka twimagine ko ari kumuhagarika ntacyo nta kibazo ushaka twanigendera reka twigendere nta wabyukiye mu rugamba rw'inzoga twibazaga nanjye nibazaga ngo ntazinywa ariko abazi dufite inshuti zizinywa abacuruzi bazinywa bishyu batanga imisoro gutyo kadushimira abantu bose twabanye ibitekerezo byanyu ni ingenzi mwakomeza kubitanga dushimiye na Teo kubanga bw'ibyuma dufasha kugira amajwi n'amashusho abageraho neza igihe narisamwe mutungirehe nanjye nitwa Shadadi Habimana umunsi mwiza